Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I hope everyone is amazing. Guys, mumeze gute? Mumeze neza, kanizere ko buri mukunzi wanjye wese hano kameze neza cyane, buri mufana wanjye, buri mukunzi w'ibikorwa byanjye wese ko ameze neza cyane guys. Ubu hano ndi nageze mu ntara nabuze uko nkora intro, ngiye guhaguruka ko ndavuga ati ndaza kuyikura mageze. Ubu none aha nibwo mageze, nani minota 5 irashira, gusa ndageze mitamura n'abashuti banjye benshi anga tuzi tuba abashuti ku rwego rwo hejuru ko mwitonze mukomeze munere story zo muri kuvuga dore bano ngabari imbere ko mwitonze mureke kugira isoni sibyo mukomeze munganize nkuko mumbonye barambonye baranyishimira nanjye ndabishimira. Oh sorry umwana arwaye. Barambonye baranyishimira nanjye ndabishimira cyane. Nyagasana akomeza barinde aduhana umugisha. Guys, ngiye kumara like 3 days maybe hano mu ntara, ngiye kuba ikintu bita show. Iyi ni video ya mbere nkoze, nzabaha part 1 gutyo part 2 nzakomeza, ariko nyine ndajya mbamenyeshe ko nahageze nashitseyo. Ubu nibwo ngezeyo, tugiye gushakana twicara sibyo tuganire mumbwire se bimeze gute nyine hano mu cyaro ibintu nk'ibyo sibyo. Nabishimiye cyane pe, muri abantu beza. Mwashua no bivuze ko banyishimiye uko mwebwe muri kongorana mutavuga cyane natwe twumve. Okay guys, ndabakunda cyane, reka dukomezanye urugendo tuzabane muri izi shongiye kubaha mu minsi mike ndabamaze. Ndi nahantu giye kwa ibintu byiza cyane biri different n'ibyo nari maze igiye mbaha si plank sama interview sonona zigiye kureba hano twicara tuganire. Nabishimiye mwanyishimiye. Thank you numugisha cyane muri mu rugero rumwe bamwe n'abandi ari kubyiruka. Nyagasana komeza duhana umugisha, ndabakunda cyane. Tugiye gushakana twicara tuganire sibyo ndakikije. Guys, dore handi twavugaga tugiye kwicara naha ngaha, tugiye kwicara n'abashuti banje, turahuye duhuza urugwiro mwayibonye. Okay, ndagira ngo dutangire twibwirana. Abashu ngiye wanyitwa Uwase KEVINE. Tugiye guhera hariya gutya. Twibwire. Jean d'Amour Sengi. Jean d'Amour. Nanjye nitwize Imana Jeannette. Jeannette waruvuge cyane reka kwiryo ngo witwa nde? Nanjye nitwize Imana Jeannette. Komana uri keza. Nanjye nitwase KEVINE. Wowe? Nanjye nitwa Ndayishimiye Emmanuel. Ndayishimiye Emmanuel. Wowe? Nsenga Patrick. Patrick bapfa zose tuziranye. Bamwita Patrick. Wowe? Mugira neza Gahizi Theophane. Mugira neza? Gahizi Theophane. Gahizi Theophane. Dufite hari umutica mfite bita Gahizi. Tica Gahizi turamusuje. Wowe? Nezero Fishito. Ko cyuri Fishito nawe turamusuje. Wowe? Nitwa Mubera Alexis Mubera. Guys, nuko uko turi hano nuko twese twibwiranye tugiye kuganira. Ndahageze twiberera inshuti turaganira, nsanga ari bimwe mu byo ndimo turi guhuza twiberera inshuti sibyo. Mumeze neza? Mumeze neza. Ko ngiye kumara nk'iminsi cyangwa icyumweru nahangaha muranembereza. Nta kibazo turagutembereza. Kabandi mutari kwikiriza se kandi. Turagutembereza. Jean d'Amour muranembereza? Turagutembereza. Jean d'Amour uranembereza he? Ahora ushaka aho. Ndi sindahazi. Twahakwereka nyine he uri bunjyane. Harahije. Okay, wenda arajya nko kukwereka ahantu tuvoma nyine. Hano ngaho. Muri mwese ninde uzi guhinga? Twese turabizi. Dore n'uyu nguyu pazara tubeshye kwema yanjye Patrick urabeshye ntabwo uzi guhinga. Ndabizi. Nawe? Uri aho hirya siko no yamanitse. nawe arabizi. Oya tubeseriye mungize ukuri. Turabizi. Wenda mungize nawe uzi guhinga ko guys. Reba uyu mwana ngo mwese nindi uzi gukamaza.
muraje mu bwengo mwese oya ababizi ni bake kubera iki noneho jandamo utazi gukama kandi mbona like ni gutya binaniza iki ndabizi ariko ntabwo njya mbyemera gukama ubyangira iki ntabwo mba nshaka kujya impande y'inka kugira itazantera umugeri taza gutera umugeri rata nawe urayitinya abantu twese twitinyira inka muze kumva jandamo mwandika izina rye muri comment mumuhe like nanjye ndimo ntabwo ninyima ntabwo witinya ahubwo njye ziraninya ziragutinya inka reba wese ugira amahembe ndazibwira zikumva kwa kuri twemaga ngo igo ariko nese gukama amagaro yagaza ukayagaza nyine gatuza kuyagaza gute nyine wagenda ukayikorakora hose nawe uri gutera umutwe wabuzize iki ntabwo yagutera umutwe iyo umenyereye ntacyo yakugira inka buriya inka imeze nk'imbwa imbwa iyo ikuzi ntacyo yakugira buriya n'inka nayo yicana ifite ibihembe binini ikuzi nta kintu yakugira yica umuntu itazi ariko ikuzi ntacyo yakugira niyo uri umwanya irakwica babaho noneho inka zinaha ziri bumare noneho zitanze ziri mu kiraro ziri mu biraro ntabwo zakugeraho ntabwo zangeraho none se ko bavuga ngo ukama birarushya kandi mbona gukama nta kintu kirushya kirimo kereka yari ubwa mbere ubikoze njyewe urazi buriya nakaminka uri kumva nafashe bayiziritse itari no guhumeka umenye nyine ngo nyegambure ubwo se wayikama itari guhumeka yikakwemerera akareka rahira nawe ntabwo yabyemera guys utayihaye akanya ngo yisanzure ubone uko uyikama nawe ntabwo yabyemera uri seriye guys mu byo nzakora muri video muzansapotinga kuko ino video iraba ariyo ya mbere ndabaha part 1 mbaye part 2 oh my god umva bintu biri hejuru cyane ako nyine ino video munsapotinge sibyo boostinge kugira ngo mbone nyine ko ya boostinze cyane mitembaho umuzigo part 1 mite nyibaha kuko ndi guteganya nyine ndi kwiteganya ndi kuyishaka ndaje nkore vuba mwibonye ko uyu ni umunsi nibwo nyihagera umve ko sibye ko abantu bari ku buhanga bw'ibyuma harimo wafashe telefone n'agashakoshi nicyo kintu cyonyine wumve ngo nshaka amazi ndananiwe gusa hari izuba ryinshi hari izuba ryinshi cyane pe hari izuba ryinshi nk'iriri i Kigali hari izuba abanga izuba nkaryo muri kumenya imbwa gahanga ako sundi ubwo bwo ryabica mwasohotse ryari ntizituguma mu nzu nuko nzi yuko wenda mwebwe mushaka gusohoka izuba ryabica mukabikara kandi Kigali ndabizi yuko nta bikara byinshi bihaba ye baba we Kigali n'ibikara bihaba twabaye ibikara twarashize ngo zuri igikara mbona muri n'abazungu aho yego nyagasani ngo abazungu oya n'abazungu none se mwebwe hasi nabonye hari abazungu ubwo natwe tuzajyeyo tuzajya ahubwo mbona uyu muntu wenda hagiyeyo agaruka nawe yarahindutse ni ibintu mwisiga yego mbabarira ndebe murabona nisiga ibiki ntabyo nisiga abantu bisiga bitukuza ngira ngo utu twa hano tuba dusa umukara nese murabona hari utuntu tw'umukara mfite natwe ariko se abandi bagenda basa nkatwe twese bakagaruka barahindutse ariko natwe turaje tuzagerageze tujyeyo turebe nakohoya natwe uko tumeze tubishimira Imana tuba tubona ntacyo tubaye ni byiza ufite igikara cyiza none se ubu ko wowe ushobora gukina kuba inzobe ukayiba njye nakina kuba igikara nkakiba hapi ntago wakiba nyine murarenze nyine bivuze ngo njye nawe turatandukanye nyine urarenze cyakoze nabakunze nyine pe nabakunze ariko birantunguye ntabwo numvaga ko kuko muri mwe ninde wiga mwese muriga uriga jandamu warasoje wagarukiye mu kangahe primaire wowe mu gatandatu primaire wowe ngende mu wa kane wowe mu wa kane wowe mu wa kane wowe ndi mu wa gatatu uriya ntabwo niga uri hagati
wiga muri garidiye. yego nyagasani. Hano haba ibigo bya prive na leta birahari. Prive y'inaha yishyura gute? Ibyo simbizi ariko nyine ubundi bwo haba ibigo ikigo cyacu ubundi n'ibifatanye nuko rirandi manka no ku muzungu ni byinshi. Ku muzungu hano hari ikigo cy'abazungu n'ikindi kigo kirimo hari hakurya bita kwa miliyoneri nacyo ni cya prive. guys hano hari amazina asekeje kwa miliyoneri no ku muzungu. Kwa miliyoneri ngende uva aba miliyoneri abantu bumva ko haba aba miliyoneri mu nyimbiri Seretse nyine hati sura ya marigese tuzagutembereza ujye kuhareba kwa miliyoneri. ntago ari kure akunda abakunze muri abana beza naho hakurya nukuri nabakunze cyane pe muri abana beza. ntabwo haburamo akantu k'isoni. Oya mumbabarire mungirira isoni. ubonye umuntu bwa mbere ugira isoni. bwa mbere ugahita wisanzura biri hejuru. Njye nisanzuye niyo nzi ko njye najya ko nisanzuye njyewe. Oya ubwo nimba wisanzuye ejo ejo natwe bwashize. Neze mwaninye. Ejo natwe tuzaba twisanzuye turi kukwisanzuraho cyane ugire ngo hari twakugeze n'umuvandimwe. Oya mungira n'umuvandimwe sibyo tugani sibyo bashu mumbabare mujye nk'umuvandimwe tuganire mu restaurant nyine zisekeje ubutse byatari nabe nje nta kibazo nese ngese mabana nanjye nameze nkamwe nta kibazo. Nta kibazo nyine mumbwire mu Jean d'Amour yitonze cyane n'ukubera ako ba Jean d'Amour mfana kino kwitonda ba Jean guys ba Jean d'Amour bose no kwitonda gusa pe ba Jean d'Amour bose sure witwa kwizera Genzi ko abantu benshi bitwa bakwizera babitwa kwizera Jean d'Amour nibo benshi. dufite akabazo ariko mbabarira umbazi nukubona abantu b'i Kigali baba babyibushye kandi twebwe ugasanga twarananutse twajyayo nk'akangahe twe natwe tukabyibuha twagaruka tukananuka mukananuka. Nise nanjye ndabyibushye ndabyibushye nosubire kana harimo uwamubyibushye koko hari uwamubyibushyemo urugero rumwe cyamongana. Guys ikibazo kirakomeye kandi kiri serious. Arambajije ngo kubera iki abantu b'i Kigali tuba tubyibushye nabo kandi bo baba bari na hano mu ntara bakaba bananutse noneho ngo bo iyo baje i Kigali barabyibuha no kubera iki? Ubwo se no kubera iki koko? Nanjye ni kimwe nkuko nimara iminsi hano nzabyibuha. Ibyo Kigali ntabwo ari kimwe n'igiciro. Biterwa n'ikirere tubona Kigali barya amafiriti biri mu kirere kikamugwa neza yagaruka mu kirere bigahinduka. Umva ya none se Kigali barya ibiri mu mavuta ngo kandi hano turabitogosa tugashyiramo umunyu mugatogosa mugashyiramo umunyu. natwe naha turabirya birimo amavuta ariko oya ahubwo kubyibuha biterwa n'umubiri w'umuntu. Yes umubiri w'umuntu kandi nanone wenda nk'urugero umuntu ubyibushye kivumba ni igiki none gukura igikuriro ikivumba. Umuntu ashobora kuba abyibushye wenda nk'urugero akajya nko mu ntara ikirere cyaho kikamugwa nabi akananuka cyane biri hejuru hagarukaho yarari bikamera. Mujya mukora siporo? Ni rimwe na rimwe ariko siporo iyo uzikora ugira shape nziza waba unanutse waba ubyibushye. Iyo ukora siporo shape yawe uko yabimeze kose iba nziza. ibyo twatubiza ariko mujye mukunda gukora siporo ni nziza cyane. Hari uturwara duto na duto ibarinda amagripe inkorora ntabwo apfa kurwara malaria ukora siporo kandi niyo waba unanutse gute ugakora siporo shape yawe nyine iba ari nziza. Ubyuka mu gitondo utarajya ugakora siporo ukoze siporo wariye ntago bimera neza. Ntabwo byamera neza ubwo se wayibasha? Ntago wabibasha. Uyu muntu amaze kurya itashaka kwiryamira utayimba yifite ibitotsi ako nyine ya ni kuri side yanjye y'abantu bise n'igihe ibitotsi
sibyo ariko arakana katari katugisha urarembye urwaye inkorora tuganiriza ego ukurebe muri kamera reba hariya nkone utatuganiriza tuganirize sheri wagize isoni ubwo se nk'ikigali muguze itungo hano ko nzi ko i Kigali haba amasuku cyane ubwo mwaryororera hehe itungo muguze wenda nk'inka cyangwa nk'ihene ubwo mwaryororera he biba bigoye kuko i Kigali ntabwo wapfa kubona nyine ahantu bafite n'ikiraro nyine ubwo suga inka y'i Kigali noneho yaba hehemwo akabyaramo sha ntabwo wabona aho yishyira keretse ubwo yubakiye ariko hari ahantu nyine zo zigeze nyine ukabona nk'ahantu nyine bafite nk'inka nyinshi ariko nyine ni gake cyane ni gake pe ukabona nk'ahantu bafite nk'inka nyinshi bafite kiriya kizu cy'ibiti ni iki ikiraro by'abantu b'i Kigali nabwo ntabwo muzi ibiraro turabizi wese simise mbivuga ese ko kimanje kuvuga ntego turakoze twese turibagirwa nshaka ko muzaza kunsura i Kigali muzaza muzaza sibyo muzaze nanjye guys amavideo amwe namwe ndi bubahe uri kunze tinya umuntu uguseka nimba agusetse nawe museke wowe wigira isoni agusetse nawe uramuseka yakureba nawe ukamureba ariko sha mwararakaye abantu mwararakaye n'ab'i Kigali bararakaye umenye n'abantu na bamwe bakishimye yego ntabwo ni rimwe na rimwe nanone bigaterwa n'akantu wabona kakagushimisha ariko ushobora kuba uri seriye kubarusha bose ni rimwe na rimwe yishima ngo nabwo bigaterwa n'akantu abonye kakamushimisha wihonda we yes guys nyine nuko bidemeze gusa nyine video zimwe na zimwe ndagenda mbereka bariwe banembereje naho na hamwe nzi banjyanye ahantu banyeretse nanjye nkore video mbereke mbashimishe guys nyine ubwo ino video mu supporting wowe utari wakora subscribe nkuko nabivuze uyikore uyisharinge uyihicuti n'abavandimwe kugira ngo ibashe ku boostinga none mite mbaho umuziki ndaba part 1 nyuma y'igihe gito cyane mite mbaho part 2 none mani kuko ibintu ngiye kubahanisho nimva hano nganyine muzahita mubibona na nyine ubwo nimba ari gahunda y'amasho ni show gusa na by'amaplank na by'iki ibintu ni show reze abantu mwumva nyine ukuntu sinzi ndagushimiye ndabashimiye cyane wowe umfasha kureba gusa wowe unsupportinga ukamfasha kumenyekanisha ibikorwa byanjye nibyo gaciro gakomeye cyane urukundo munyereka nibwo rutuma nega nkaza mu ntara cyo kubashimisha abakunzi banjye abafana banjye abonzi abonazi mana mwese nyagasana ajya bamera umugisha abarundi kazi mumeze mute hamamara ameze neza aho pe ko mwese mumeze neza muri amahoro nanje ndashima na kibazo ke nyine rwose twebwe ari mwatuwe n'abakunzi rako numva mwebwe mufite abakunzi kandi natwe nabo tugira rwose twebwe ni mwatuwe naho shaka abakunzi natwe mukatuzanira imwana afite ashaka abakunzi shaka bangahe oya hari igihe ushobora kubaza nta muntu nanjye uwamuzamo akaba rero ashobora nyine kuba yaganira nawe yego nukuri ugomba kubabona abakunzi nyagasani ni ukuri Imana yo mu ijuru ndagusenze hariya ugiye witwa Mana we Emmanuel Mana mufashe umuha abakunzi kandi bumugisha sibyo bumugisha nyine bagusapoti hari imbuga ukoresha imbuga ntabwo ibyo bintu byo tubizi ni nka hari Instagram hari TikTok
hari Facebook, hari nyine imbuga zigiye Twitter. ibyo byose ubwo si ibi ibyo ntago twebwe twagura nk'amatelefone ku buryo natwe twazaba tubikora. Ushobora gukoresha umuntu uri kumwe n'umuntu ariko nyine ubwo igihe ubushobozi butari bwaboneka umuntu ngo nagura agatelefone umuntu aba akoresha umunwa gake kugira ngo banamenyane. Yiseke ibintu biseye ibi ntabwo biseye oya nibyo nukuri Imana abakunzi banjye bo kuri Uwase KEVINE TV. Emmanuel akiniye abakunzi b'umugisha, numva Emmanuel ukamubona ni umwana w'umusore angana gutya ameze gutya sibyo, ukumva nyine ukeneye kujyana communication nawe, hari icyo ushaka kuba wamufasha, hari iterambere wifuza kumugezaho, hari ubutumire umufitiye, hari icyo ari cyo cyose uzinyandikiye kuri email yanjye Emmanuel nzamukugezaho cyase wandike muri comment. Nukuri nta kibazo, Yego. nukuri Nyagasani abaguhe kandi guys murakoze cyane, murakoze, ndabakunda Nyagasani abamera umugisha. Reka twese tubasezere sibyo. Bye. Turabakunda.